no gutegereza Kayishema akaba rero agiye kunshakira amakuru kugira ngo tuze kumenya harakurikiraho iki ko peloto yahagaze ariko breakaway baracyari mu muhanda ariko nabo ubona ko uburyo bari kugenda ntabwo barimo kugenda nk'abasiganwa byanga bikunda bagomba kugaruka harasigaye rap imwe birashoboka ko bagaruka ubundi rap ya nyuma igakinwa bari imbere rero biragaragara ko bakirimo n'ubundi uyu musore wa Roto ndetse harimo umusore birumvikana ni Curtis Maulo ndetse barimo Tene wa Israel Premier Tech barimo kandi Medenai w'ikipe ya Eritrea Roriot na Kegimo Aman ndetse Fabrice na Yeman Dawitse w'ikipe ya Eritrea ndabona bakiganira ariko muri Tour du Rwanda nagashya rero uyu mwaka ntabwo kuva ryatangira ntabwo twigeze tubona ibintu nk'ibi ngibi n'ibishyashya ndetse ubwo reka tuze turebe icyo Philippe aza kuza kuvuga byanga bikunda ni etape ubona ko yatangiye bigoyemo kuntu aho yagombaga guca ntabwo yigeze yaca kubera ikibazo cy'ikirere rero cyatumye umuhanda wangirika akajyamo ibyatuma ipine ry'igare ritagenda ngo umukinnyi yumve yisanzuye rero imvura nigeze igwa kuva ku munsi wa mbere uyu munsi nibwo imvura iguye byose rero bikaba bigaragaje imbogamizi ndetse Araya na Delbove arimo n'ubundi Mayo Jaune Dibwa bose bakaba bahagaze tegereje rero umuyobozi wisiganwa kugira ngo bagere ahangaha ubundi tumenye icyemezo baza kuza agufata ngabo rero abasore bose bakaba barimo baganira bavuga bati bigenza bitarasigaye rero agace kamwe kugira ngo ko kuzenguruka habari kuzenguruka ndetse ubundi irushanwa rize kuza gusoza gusa navuga ko umuyaga wo ni mwinshi ndetse imvura iri kunyuzamo ikagwa gake gakeya biri gutuma rero irushanwa ritagenda neza ngubo rero umusore Fabien Dube umusore ukomeje kuyobora abandi kuri classement general aho amaze gukoresha amasaha 19 iminota 53 n'amasegonda 12 akurikiye na Enoch Murubrahane ukomoka mu gihugu cya Eritrea ndetse banavuga ko nawe ari umusore wo kuza kwitega cyane kubera ko arimo difference y'amasegonda 6 nguwo rero directeur akaba kiri kumwe n'ubundi na breakaway bose bari bakomeje kugenda ariko ikigaragara cyo nuko umuhanda byo rwose uranyerera ntabwo bimeze neza reka turebe ko agiye kubagarura ahangaha n'ubundi rap ya nyuma bagategereza ko umuhanda wumuka ibyo nabyo birashoboka ariko abasore uko ari batandatu bose bari imbere akaba rero bari kumwe na directeur bose bagiye kugaruka ese barasiganwa aka gace karangire harasigaye rap imwe ariko breakaway yari yamaze kugenda yafatiyeho ibigaragara byo nuko communication yagiye igaragara ubwo nubundi Fabien Dubois umufaransa uyobora nubundi cyangwa se muri Total Energy yagenda gahagarika bagenzi be byagaragaraga ko hari amakuru abari imbere breakaway batari kubona gusa byose no gutegereza tukareba ndabona hari ya abantu bose bategereje kumenya icyemezo baza kuza gufata muri iyi minota tukaza kumenya icyo umuyobozi wisiganwa aza kuza kutubwira kugira ngo bize byose kuza kuba bikugeraho 5 kuri 5 nkwibutsa ko rero wowe uri kuri televiziyo Rwanda iyi ni Tour du Rwanda 2025 kuva ku cyumweru gishize ndetse no munsi wa 8 abantu bari mu muhanda abantu basiganwa twanyuze Rukomo Kayonza hari ahantu heza cyane rero mu mirambi myiza abatuye uburasirazuba bararyohewe cyane n'igare babonye gusiganwa babonye gukotana babonye guhatana babonye kandi gutsinda kwa Enoch Murubrahane umwe mu basore bakomeye cyane ari kuganira rero na Fabien Dubois harimo amasegonda 5 ese birashoboka ko yaza kuza gutandukana na Total Energy neza atwaye isiganwa cyangwa Enoch Murubrahane aramukubita ishuro nguwo rero akaba ari Dawit ndetse ari kugenda aganira na mugenzi we hirya ndahabona Lawrence w'ikipe ya Amani abo bose nabagiye rero mbere muri breakaway ariko bishoboka ko bagiye kugaruka n'imbaraga zose bari bakoresheje byumvikana ko ni igihombo gikomeye ariko Dubois ndetse na Enoch Murubrahane barakomeza gucungana aba nibo rero navuga type na debande kuri etape ya nyuma ese araza gukomeza kuba umwami binarangira atwaye isiganwa ibyo byose nibyo kwitegereza tukaza kureba twavuye kandi i Kigali twerekeza i Musanze hari ahantu hakomeye cyane haryoshye basoreje birumvikana mu mujyi wa Musanze kuri Goyiko ariko bari banyuze ruguru gato n'ubundi birumvikana hafi y'ibirunga baramanuka harimo gukubona cyane Bergermo umusore Brad Gilmo aza kuza gukora amateka rero atwara ku gace ari amakuru mashya mu Rwanda muri Tour du Rwanda twagize ibiganiro by'Umusanze bya 2016 byatumye Ndayisenga Valens atwara Tour du Rwanda kuko Eyob yari yamwatatse haba inama birumvikana bati ntiwatake mugenzi wawe tuba twibuka ibiganiro byo kuri Convention Center nagiye mu biganiro bya Dube na Enoch Murubrahane
Enoke we ambwiye ko iyi ni impano itanzwe kubera ko araruhutse. oya kuko nyine we yarategereje ko aza kwataka. None Dube birarangiye. arimo aramubwira ko umuhanda wanyereye, umuhanda kunyerera n'abakinnyi b'Abanyarwanda babikonfirmye kuko hano hafi ya convention hanyereye, ndetse no ku muhanda ugiye kwinjira mu mapave yo kwa Minyoni harimo haranyera cyane kuko nureba umuhanda harimo amazi menshi. Gusa Enoke akambwira ati ntabwo wambwira ngo hanyereye, tunyongo i Burayi amazi yuzuye umuhanda. None se favorable ubwo akaba ko agiye kwitafata amayo jaune birarangira gutya. leta birangira gutyo ko bahita bareba uko isigaye imeze. Enoke So ararira. nunareba no mu maso Enoke ubona ko Enoke ntabwo abyishimiye, gusa aravuga ati ntanjye nta kibazo mfite, atari ku ikibazo mfite abana babiri mu Bufaransa. Ubwo ntabwo yakwifuza ko yagira ikibazo cyane. So urumva rero gusa breakaway ikigomba igiye kudufasha igiye kugaruka hano. breakaway iragaruka ko mbona se bari kuri pace yo hejuru. Ni kugira ngo bigende baze bagaruka aha ngaha. None ubu ngubu Dibo agiye kuhita atwara isiganwa So ntekereza ko icyo ahangaha kigiye kuba ikiba kigiye kuba n'ubundi rap ya mbere itangiye byasaba niki bagiye kubaho. Ubonye uriya mugabo wambaye ishati y'ubururu uriya niwe perezida wa jiri komiseri araza kwicara aganire n'abantu bari egre mu Suisse muri UCI bafata icyemezo cyiza gukora. Gusa nureba byiza ko kamera kunye kubona abagabo babiri abangaba nibo ba nyirizina rwose abivugaga umwe ni tipe undi ni The Band. uko urabona ko na Olive Matisse uriya ni nimero 3 ariko hari filime bijya birangira tipe na The Band bapfuye ariko hasinzi byarabaye muri filime nibuka yarimo J3 irimo na Jonathan Statham birangira bombi nta numwe upfuye kuko ngo babwiye J3 gupfa ati ntago njya mpfa. Jonathan Statham batekongeye muri transporter mwabonye mpfa bose barabaterere ahubwo byaje kurangira ngo umwe ngo cyazo no guhuriza baktere muri filime Kongo n'undi ari maneko ngo gusanga bakuraga ikigo cy'abaktere baktere bundi bahora muri filime imwe bateye ubwo nzi ko abastari twabashakaga. So Jonathan Statham na J3 abuzupfa main actor ubundi main actor nagajya apfa. Hano rero main actor mumufate nka Dibo niyo mpamvu n'isiganwa uri agazungu yahita uramuhenda arakomeza wambare mwiza cyane wa Visit Rwanda. Ibyo ndimo mvuga twanyuze rero ahantu henshi hagiye hatandukanye, twavuye Musanze twerekeza i Rubavu ndetse hari ahantu hakomeye cyane n'ubundi Brad Gilmo yakomeje kwigaragaza. Twaje kuva i Rubavu twerekeza i Karongi kari agace kamanuka abakinnyi b'Abanyarwanda Moise yaravuze ati birakomeye. Hari amakuru mashya turakomeza etape ya nyuma yavaga i Nyanza igiranga niyo etape ya nyuma Tour du Rwanda 2025. Uyu munsi ni imfabusa. Uyu munsi urabaye imfabusa ubwo ya masegonda 5 rero aragumamo hagati ya Fabien Dube na Marseillaise ariyo ndirimbo iza kuririmbwa hano. La Marseillaise byarangira aririmbwa ariko ntabwo biza kuryoha, ntabwo biryoshye rwose, ntabwo bituryoheye nk'abakunzi b'igare due to weather situation. Irushanwa akaba ari hagati mu gikundi cy'abakinnyi ararinzwe, ekipe yose iramurinze ndetse arimo aragenda akurura birumvikana. Aba basore barimo Manzini, abasore barimo Derbove n'abasore bose ba Total Energy, imwe muri ekipe ikomeye cyane hano muri Tour du Rwanda y'uyu mwaka. Ekari yamaze kuba amasegonda 50. Babasore uko bagiye barimo Mauro, barimo Tene, barimo kandi Roriot, barimo Kagimu, barimo Fabrice, barimo Dawit Yemane, abo bose barasiga iki gikundi amasegonda 50. Ni Tour du Rwanda ku nshuro ya 7 ibaye mpuzamahanga, 2 n'igice kimwe mayero 1,100 ku muntu utwaye etape. Ayo ntabwo ari amafaranga make y'akayishema, amayero 1,100 akaba rero ariyo ahabwa utwara etape n'amafaranga miliyoni ya 1,100 amayero. Utwara classement general uya ntago wambaye mayo jaune uri buze kuba uwa mbere ahangaha waraza guhabwa 3,500. Aha rero bahita bateranya imyanya mwagize kuko uwa kabiri arabonda 2,000, uwa gatatu 1,500, undi muntu uhembwa ni uwa 20 kuri classement general uri buze kubona amayero 40. Araya na Chelsea Derbove baracyari oya bagenda bagana mbwa ati mwaretse bino bintu ko atari byiza kuri mwebwe, ntabwo bibagwa amahoro. Reba Araya
akoze kuri ya communication ahita amubwira mu gitiki nyamubwira ngo Ati, byihorere. polisi yanze byihorere Byihorere. ntabwo nyikurikiye chasing Imbaraga group ziranze. Delbof cyangwa baguma ni ukuguma ari imbere kugira ngo ikipe zimusanga kurusha uko yagara so ubu mu by'ukuri hano tuvuga ko bategereje yaga ntabwo bagiye kunyanga Arongera- ariko arayarongera arataka Delbof agomba kwita kwikirira ataka n'ubu Delbof nawe ahita yongera aramwegera ndetse navuga ko kugeza kano kanya peloto na Araya harimo umunota umwe n'amasegonda 30 kuri ya chasing team cyangwa se akavura babandi karaguye akavura kongera ubu ari karagarutse umugisha kuko ikirere ntabwo ari kibi umuyaga ni gusa ahubwo mwinshi. ikintu kirimo ni umuyaga mwinshi Umuyaga ni umuyaga mwinshi. ugabanya umuvuduko abakinnyi bafite umuyaga uhindura icyerekezo umukinnyi agiye gufata imvura yo birumvikana ko ni umugisha ariko barongeye baratuje akantu ka Ryan Delbof ni keza baratuje barongeye tubyita kwicara baricara baricaye so ubwo ni mu kanya wamubonye nguwo rero Dawiti wongeye kuzamuka wa bike aracyari kumwe birumvikana na Bush wakomeje kugenda nawe asunika ariko bigaragara ko uwitwa Dawiti na Bush ntabwo bashaka kurekura Dawiti arabizi ko ni umunyaritriyana kandi Enoch nawe ikintu kirimo reka turebe kuri sinama hasi yo kujya imbere niba ari bubikore nabikora baza kuba breakawe ifite ikintu cya mbere twiza ngo korabo iri ku rwego rwo hejuru Dawiti Yemane ni umururere mwiza cyane kuko nureba kadance afite ni sawa cyane Bush ni umusore w'umwongereza ino kipe reka turebe kadance yuze gufata breakawe ikoze ikosa ni byiza cyane ubwo Bush agiye kuyobora bivuze ko breakawe yamaze kumvikana bivuze iki ni ugushakisha kugira ngo barebe ko bashyiramo ibihe noneho nyuma yo kubona ibyo bihe bageze ku murongo umwiza agatsinda mu gihe cyo wavuga ngo jya imbere nawe ukurure ukabyanga bivuze ko uraza kugira navuga ngo kugira umujinya peloto ihita ibafata kuko peloto inyuma twabonye ko tutari nejo barimo bagenda bahererekanya umwanya reka bane nasubire tukiri abana ibintu twakinaga byitwaga ngo ni hagati umwe akirukanka yereza undi ikintu cyatumaga batabafata ni uko umuntu umwe yafataga kilometero wenda ebyiri ku isaha undi agafata 3 uko guhererekanya rero niko gutuma badafatanya ubwo mu kanya barajya kujya hano ku murongo Bush yongeye gufata rore iki gihe cyose mugenda mugumana ya speed imwe mukagumana cadence imwe bibafasha kuguma ari imbere so ubisigaye rero inyuma naho peloto iraza kuri gukora ese Total Energy yakomeza kuzana peloto byose no gutegereza bagera ahangaha haraza kubasigaye rapima iri ni apurero ndangibyo biranditse hejuru navuga ko ishusho rirasa neza bintu abantu bikoresha hariya byose ni teste ya shampiyona y'isi yo mu kwezi kwa genda kuva kuri no ariko iri gukoresha ndetse n'ibintu byose uko hano hari abantu bayiseye baje kureba uburyo bikorwa ntekereza ko wenda na kariya kantu kabaye ka Norvege ni agateste keza ko kumenya ngo ese mu gihe cya shampiyona y'isi bibaye yakurikiza haba iki urabona ko peloto itangiye kuzamuka kuri Minadef mu gihe cy'abandi bamaze kurenga hano kuri Kigali Convention Center so Araya yagarutse Delbof yagarutse Manzi namubwira ati wabivuyemo yego umunota umwe n'amasegonda 30 niyo barimo Mayo Jaune ahise ashimira umukinnyi wa Total Energy avuga ati murakoze kuko uyu niyo reba umwana Enoch inama yo muri Tereas Mara bemera ati umwihoreye turi muri app yanyu ariko Total Energy sinzi ko iyi Mayo Jaune bayirekura akayishema abantu baryamye hasi barasimbizi Mayo Jaune atanze ko isiganwa rirahagaze timugende gake uyu ni umwami navuze ngo bamufate nk'umwami mu mutima agenda barya arababwira ati murandinda agenda n'abasinzira so bayibonye rero isiganwa yarahagaritse ahubwo reba arimo umutoza wabo bamwita René Bernardo ni ukuvuga ngo none ko twamaze kubona uko isiganwa riteye dukora iki rapu ya nyuma so rapu ya nyuma dukora iki so tugiye kujya muri rapu ya nyuma wabibonye dore isiganwa ryahagaze abantu barifotoza ubona kariya kantu yego ndi kukabona kipe inyuma udukoryo twinshi ibyo by'ipani yes akaba rero ari umunota umwe n'amasegonda 30 gusa abantu babyumve ibi ngibi bamwisiganwa biremewe Delbof na Araya bisubiriye mu gikundi ubwo mukanya turakomezanya na break ubu ni mwanya w'ibiganiro baraje bagiye kunyura ku murongo baganira bino reba na moza urajya hehe bimeze bite uraturi ku mugongo n'ugenda ko atake zigiye kuba turi ku mugongo mutuze Bureka we ikintu kirimo ahangaha bureka we barekuye kino ari kubona harimo umusuzuguro Eric nasuzugure yatake turebe mu gake ku mugongo bureka umurongo hagiye kuba amatake menshi Venker nawe ndabona ari hafi Venker gano ari mu 10 nuko uyu murongo w'imbere wese Total Energy n'abakinyi ba mbere 10 ba Samuel Venker Delbof arasobanurira abatoza ukuntu pine iri kunyerera Philippe Mbona rero ayoboye breakaway ese biraza